gitondo gihire kuri mwe mwahisemo kurikira Radio TV mwahisemo neza kubana natwe ni umwanya w'amakuru agiye kubimburira andi yo kuri uyu wa gatatu tariki 31 z'ukwezi kwa 8 umwaka 2016 ngizi ingingo nkuru tugiye kwibandaho Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku munsi w'ejo yagiranye ibiganiro byo mu rwego rwo hejuru na mugenzi we wa Benin bwana Patrice Talon uri mu ruzinduko rw'iminsi itatu mu Rwanda ruzinduko rurangira kuri uyu wa gatatu umuryango w'umwe bw'ibihugu by'Uburayi wasabye abategetsi b'ibihugu biri mu muryango wa Afrika y'Uburasirazuba n'u Rwanda rurimo gushyira umukono ku masezerano y'ubuhahirane n'ubucuruzi hagati y'umuryango w'umwe bw'ibihugu by'Uburayi na Afrika y'Uburasirazuba byari ibyishimo birenze ku munsi w'ejo mu muryango wa Nahimana Abubakar wari umaze imyaka 22 atabonana n'ababyeyi be nyuma yo guhungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi ku munsi w'ejo uyu mwana yongeye kubonana n'ababyeyi be mu karere ka Bugesera abifashijwemo na Seysel atwara moto mu buryo budasanzwe kandi butangaza benshi ku munsi w'ejo Radio TV yavuganye n'uyu motari baraganira ese ibi byose abikora gute iyi impano yaba ayikomora he turabigarukaho muri aya makuru anze Rwanda murwa mukuru wa Mogadishu murwa mukuru wa Somalia ariwo Mogadishu ku munsi w'ejo umwiyahuzi yaturikije imodoka yarimo igisasu hafi y'ingoro y'umukuru w'igihugu iki gisasu gihitana abantu bagera ku 10 ikaze ku makuru ku buryo burambuye n'amakuru ushobora gukurikira unyuze kuri wa3@tv.rwandi Innocent Muvunyi dore amakuru ku buryo burambuye duhere mu Rwanda Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku munsi w'ejo yagiranye ibiganiro byo mu rwego rwo hejuru na mugenzi wa Benin bwana Patrice Talon uri mu ruzinduko rw'iminsi itatu mu Rwanda ibiganiro by'abayobozi bombi byiba bigamije gushimangira umubano ushingiye ku bufatanye mu iterambere ry'ubukungu hagati y'u Rwanda na Benin Tito Dusabirema arakomeza Ibiganiro Perezida Kagame na mugenzi wa Benin Patrice Talon bagiranye ni ibiganiro byihariye byahawe izina rya tete a tete ni ibiganiro bifatwa nk'ikindi kimenyetso gishimangira isura y'umubano mushya ushobora kuba ugiye gushinga imizi hagati y'u Rwanda na Benin nta byinshi byagiye hagaragara aba bakuru b'ibihugu byombi baba bagarutseho ariko urubuga rwa Twitter rw'umukuru w'igihugu rwatangaje ko ibiganiro hagati ya Patrice Talon na Perezida Kagame byibanze ku kureba icyakorwa ngo imikoranire hagati y'ibihugu byombi ikomeze kwiyongera Patrice Talon uyobora Benin kuva tariki 6 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka ari mu Rwanda kuva tariki 29 z'ukwezi mu ruzinduko rw'iminsi 3 bwana Talon ku munsi we wa mbere w'uruzinduko yasuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda rwa Kigali ruherereye ku Gisozi ku munsi wa mbere kandi Perezida Talon yagiranye ibiganiro n'abayobozi bakuru b'igihugu ikizere uyu muyobozi agaragaza ko afitiye u Rwanda gishimangira ko ibihugu byombi u Rwanda na Benin bishobora kwagura imikoranire ishingiye ku bukungu ibintu byagirira akamaro abaturage b'ibihugu byombi Tito Dusabirema turagushimiye naho umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi wasabye abategetsi b'ibihugu biri mu muryango wa Afrika y'Uburasirazuba n'u Rwanda rurimo gushyira umukono ku masezerano y'ubuhahirane n'ubucuruzi hagati y'umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi na Afrika y'Uburasirazuba ambasaderi w'umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi mu Rwanda Michael Ryan yabwiye abanyamakuru ko u Rwanda rugaragaza ubushake bwo gusinya aya masezerano reka inkuru irambuye tuyibaze Fiston Felix Habineza kuba ubwongereza bwaravuye mu muryango umwe bw'Uburayi ngo ntibyakabaye impamvu yatuma ibihugu byo mu muryango wa Afrika y'Uburasirazuba bidasinya amasezerano ufatanye mu by'ubucuruzi hagati y'imiryango yombi uyu ni ambasaderi w'umuryango umwe bw'Uburayi mu Rwanda Michael Ryan ubwo yagarukaga kuri iki kibazo ndakeka ko habayeho kwitiranya ibintu no kumva nabi ibintu ku bihugu biri mu muryango wa Afrika y'Uburasirazuba cyane cyane ku bijyanye no kuva mu muryango umwe bw'Uburayi kubwongereza ariko rero rwose ibi ntibyatuma hatabaho gushyira umukono kuri aya masezerano y'ubufatanye mu by'ubukungu hagati y'iyi miryango yombi nta mpamvu n'imwe kandi nta n'ikindi gisobanuro Tanzania Burundi se cyangwa ikindi gihugu cyo mu karere cyatanga cyatuma badashyira umukono kuri aya masezerano European Union is doing before we go ahead with signing this economic partnership agreement.
Hashize imyaka myinshi impande zombi zisa n'izananiwe kumvikana ndetse igihugu cya Tanzania cyo cyamaze gutera utwatsi aya masezerano kivuga ko kuyasinya byabimeze nko gusubira mu bukoloni. Nubwo bimeze gutya ariko ambasaderi Michael Ryan yongeye gusaba abategetsi b'ibihugu ko bagira icyo bakora ngo aya masezerano asinywe kandi avuga ko ku ruhande rw'u Rwanda ngo ibiganiro bigeze ku rwego rwiza. Encouraged by the approach of Rwanda and the approach of trade minister. Twishimira rwose ubushake bw'u Rwanda ndetse n'ubushake by'umwariko bwa ministri w'ubucuruzi n'inganda François Kanimba afite muri iyi gahunda. Tubona u Rwanda rugerageza ndetse na Kenya biragaragara rwose ko mufite ubushake bwo gusinya amasezerano. Rero u Rwanda rwateye intambwe ifatika kandi bimeze neza mu bikorwa biganisha gushyira umukono kuri aya masezerano y'ubufatanye mu by'ubukungu. Aha hari mu kiganiro n'abanyamakuru ubwo ambasaderi Michael Ryan yari amaze kuganira na perezida w'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda Donatille Mukabarisa kuri uyu wa kabiri. Mu biganiro bagiranye bakaba banafatanyije gutegura uruzinduko rw'abashinga amategeko w'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi bazasura u Rwanda mu kwezi gutaha kwa cyenda. Ubusanzwe umubano w'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba ibanye neza n'Uburayi, ariko ku bijyanye n'aya masezerano y'ubucuruzi ibihugu bya Tanzania na Uganda bisa nk'ibiri ku isonga mu kudashyigikira imiterere y'aya masezerano ndetse bikaba bisaba ko yasubirwamo agakorwa ku buryo ibihugu by'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba nabyo bizayungukiramo ku buryo bufatika. Fiston Felix Abineza, Royal TV i Kigali. Inkuru ya Felix Abineza turagushimiye. Ni Royal TV mukomeje gukurikira, turacyari umwanya makuru arambuye. Wanayakurikira nyuze kuri eshatu akadomo Royal TV akadomo rwa ukareba handitse ijambo live stream. Tujye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata. Haravuga umuryango wabonye umwana wari waraburiwe irengero umwaka 2022 ishize. Uyu mwana ngo yari yarabonye n'ababyeyi be mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ubwo bahungiraga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagatana kuva icyo gihe kugeza ubwo wabonanye ku munsi w'ejo kuwa kabiri. Umuryango utabara imbabare Seychelles uvuga ko ibi ari kimwe mu byerekana ko nubwo hashira imyaka n'imyaka abantu baburanye kubera Jenoside ariko batarapfa ngo bagomba kongera kubonana nubwo bitoroshye. Placide Ngirinshuti, ibyishimo byari bimeze gute muri uyu muryango? Ibyishimo birenze urugero bigaragara mu marangamutima yiganjemo amarira nibyo byaranze uyu muryango nyuma y'imyaka irenga 22 batabona uyu musore wagiye afite imyaka 4 kuri ubu akaba amaze kuza 26. Nyuma yo kugaragaza aya marangamutima, impande zombi zaje gucururuka, yaba ku ruhande rw'uyu musore ndetse n'abo yari asanze mu rugo iwabo bahuza urugwiro. Kandi nzi neza ko ubuzima buzakomeza. Imana niyo nkurusha, mwana tuza kuko Imana yandinzira cyandinze. Ntabwo uzi ko azabonana n'undi, byari bisa n'ibyarangiye. Gusa nishimiye kuba nongeye kukubona mu maso yanjye. Nahimana Abubakar nayo mu mazina yahawe bitewe n'aho yanyuze, ariko ubusanzwe ngo ababyeyi be bamwise Ndahimana. Ngo kuko nyuma yo guhunguka avuye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo yaje mu Rwanda atangira kuba mu bigo by'imfubyi. Imyaka y'ubukure ngo yarageze maze ngo narasezererwa muri ibi bigo nk'uko bikubiye mu mabwiriza agenga ibigo nk'ibi. Ndahimana ngo yese atangira ubuzima bwe ku giti cye, nubwo ngo byabanje kumugora ariko ngo byarangiye abonye imibereho. Ubuzima mbayeho muri ubu mu mujyi wa Kigali nukuri n'ubuzima bwiza, n'ubuzima bwiza kuko ndiha buri kimwe, mfite chance yo kuba nakwigurira icyo nkeneye, nkabasha no kuba nakwishyurira n'iyo nzu. Ku bw'uyu musore ngo ni urugendo rushya atangiye mu buzima bwe nyuma yo kongera kuba n'umuryango we. Ku ruhande rw'umuryango we binyuze kuri se umubyara yemeje ko uyu musore nawe agiye kugira icyo abunganira umuryango muri rusange kuri we ngo akaba ari ibyishimo bikaze. Komite mpuzamahanga y'umuryango utabara imbabare Seychelles wagize uruhare mu guhuza uyu muryango ushimangira ko ibi ari urugero rumwe rwerekana ko abantu batapfuye muri Jenoside ngo ariko baburanye gusa ngo bashobora kongera kubonana umunsi ku munsi. Umwe mu bakozi ba Seychelles asobanura ko bakomeje kurwana uru rugamba ngo nubwo bitoroshye kugeza amagingo ya koko hari abana bagishakisha imiryango
bageze nko ku 150 bakiri muri Congo ndetse akaba n'abantu bakuru bagishakisha ababo babuze bageze nko ku 100 ku buryo mbese ibikorwa bya CICR muri rusange bigikomeza nyuma y'imyaka 22 ishize yose umusore Ngendahimana yongiye gukoroka mu muryango isu mubyara ndetse namushikiwe n'ibyishimo bikomeye bamwakirije amazimano bari bafite ariko bavuga ko ubuzima bwongeye guhinduka bakabongiye gufatanya urugendo rw'ubuzima Placide inshuti Placide nyirishuti urakoze cyane reka tuve mu kare ka Bugesera tugaruke hano mu mujyi wa Kigali makuru arebana n'abafite impano zidasanzwe reka tugaruke ku nkuru irebana n'umusore uzwi ku izina rya Hababaje Intwari David akora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu kuri moto uyu musore afite ubumenyi bwihariye bwo gutwara moto aho ashobora kwitwara mu buryo butangaje kandi ntabe yakora impanuka ni ibintu yemeza ko bidashinye ku mbaraga zindi zari zose zidasanzwe ahubwo ngo ni impano nk'izindi zose Tito dusabirema ku munsi w'ejo yasuye uyu musore maze baraganira anareba by'umwihariko uko atwara iyi moto Hababaje Intwari David ni umusore w'imyaka 23 avuka mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali akazi ke ni ugutwara abantu kuri moto nkuko bigaragariza buri wese ushaka kumenya ubumenyi buhambaye afite mu gutwara moto natwe twamusuye atwereka bike mu byo avuga ko ari byinshi azi kuri moto Sorry avuga ko ibyo akora atabikomara ku muntu wari we wese dore ko ngo ari we wenyine mu muryango we uzi gutwara moto kandi ngo ubumenyi bwose abugaragaza nyamara amazi imyaka 6 gusa yize gutwara moto natangiye gutwara moto ufite imyaka 17 nibwo nayigaga ngize imyaka 18 mbona perime ku buryo naje no kuyibona mu buryo butangoye cyane uretse ibyazi gukora yatweretse ndetse n'ibyo atatweretse Hababaje Intwari David avuga ko buri munsi yiyungura ubumenyi bushya akenshi ngo ubwo bumenyi abubona mu ndoto ubwo ngenda mfata balance nyine yo kuri moto noneho maze kumenya moto ngenda nyikinisha bimwe na bimwe nkabitekereza ibindi bikanzira mu ndoto ku buryo ubonye nka kuri akwihagarikira mu kirere mbitekereje muri iki cyumweru nibwo nabitekereje njya kubitestinga mbona birankundiye imwe mu mbogamizi uyu musore atangiye kubona muri iyo mpano ye ngo nuko hari bagenzi be batangiye kumugirira ishyari ndetse ngo n'abagenzi bagatinya ko yabatwara bakeka ko yabafite izindi maraga zimushoboza gutwara moto mu buryo budasanzwe ariko ku bw'uyu musore ngo nta kintu na kimwe kishe inyuma y'impano ye dore ko ahamya ko asengera mu idini rya DPR ose nta zindi maraga zishe inyuma maraga zidasanzwe nazo kuko ngenda senga usengera muri idini ADPR cyane rwose nta nubwo negeze mbinywa mu buzima bwanjye sana ibyiza imbaraga zidasanzwe zikekwa kuri Hababaje Intwari binamaganirwa kure na bamwe muri bagenzi be amaze gusangiza ubumenyi nkibibona bwa mbere najyageje kujya kubikorera bageze abamotari numva ngo bakoreshwa n'amagini ariko ngiye mu kubireba mbona ni ibintu muri wese ashobora kuba yakwiga akashobora kuko mbona ibintu akora ndavuga ati ibintu nuko arimo ubuhanga bukomeye ariko ubyize wabishobora bitewe nuko umuntu agenda abona ko uko bikorwa n'undi wese akumva ko yabikora kandi n'abanyarwanda bakabikunda nabonye ko nta kibazo kindi gihari cyakora kuri ubu bigezaho impano y'uyu musore imutera ipfunwe ku buryo avuga ko atangiye no gutekereza kutazongera kuyigaragariza ahantu hariho hose ngo impano ye yari ikwiye kubimwinjiriza amafaranga si byo gusa kuko ngo yifuje no kuba yakwagura impano abicije muri siporo akajya ahagararira igihugu ndetse akanagihesha ishema mu marushanwa mpuzamahanga yo gutwara moto by'umwihariko ngo yandikiye abashinzwe siporo mu Rwanda abasaba ubufasha ariko ngo nta n'umwe wamusubije ibi byose bituma yumva atishimiye ibyo akora n'ubwo yabikora bitangaza bikanashimisha abatari bake
David hababaje intwari ni umumotari nk'abandi uko abikora uko atwara moto nk'iyabandi niko avuga ariko ngo nta kintu na kimwe gituma akora ibi ngibi nta mbaraga zidasanzwe nta ngufu zidasanzwe nta mbaraga za satana akoresha ngo ni ubuhanga busanzwe akoresha mu gutwara moto Tito Dusabirema Tito dusabire murakoze cyane ni Royal TV mukomeje gukurikira turacyari umwanya w'amakuru arambuye niba kandi nawe hari umuntu wabuze ufite impano idasanzwe twandikire kuri WhatsApp nimero yacu ihora kuri screen 07 8 4 4 3 8 3 utumwa bwanyu tugomba kujya tusoma cyangwa nawe ubwawe niba hari impano waba ufite idasanzwe ushaka ko tugeza ku badukurikiye twandikire rwose tuzagusure Muyandi makuru serivisi zitangirwa mu bitaro na za centre de santé zishobora kunozwa niba ibivugwa na Ministeri y'ubuzima mu Rwanda bishyizwe mu bikorwa ibi ni ibivugwa ni ministere ivuga ko irimo kongera abaganga mu bitaro mu rwego rwo kongera umubare wabo hagamijwe kunoza serivisi batanga ibyatangajwe ku munsi w'ejo ubwo Ministeri y'ubuzima yashyiraga mu mirimo abaganga bashya bagera kuri 74 bo ku rwego rw'abadokteri umunyamakuru wacu ukurikirana hafi iby'ubuzima The B Console iradukunda yarahari adutegurira inkuru ikurikira Ikibazo cy'umubare muke w'abaganga ni ikibazo cyakunze kuvugwa mu mavuriro atandukanye yo mu Rwanda. Ibintu byakunze guhuzwa n'imitangire ya serivisi itari nziza byegiye bigaragara muri amwe mu mavuriro. Bumwe mu buryo bwo gukemura iki kibazo Minisiteri y'Ubuzima yahisemo burimo n'ubu bwo kohereza abanyeshuri barangije kwiga ibijyanye n'ubuganga mu mavuriro bivugwa ko afite ikibazo cy'umubare muke w'abaganga kurusha ayandi. Uyu ni umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Patrick Ndimubanzi abaganga bake dufatanyije na university ibigisha turi kubigisha nk'ubu ngubu mubonye ko muri uyu mwaka mubarangije hari 74 bagiye kujya kwimenyereza umwuga mu bitaro muri bo hari bagiye gukora ariko hari n'abandi bagiye gukomeza amashuri yabo kugira ngo bazobere mu mwuga wabo ubu university yongeje cyane umubare w'abantu biga kugira ngo umubare w'abaganga wiyongere Icyo tugamije ubu ngubu ni uko twagera nibura ku baganga 10 muri buri bitaro. Rero iyo dusanze umubare uri hejuru dusimbura aho abagiye bari. Ku ruhande rw'aboherejwe mu mavuriro atandukanye bo basanga kukoherezwa ngo bajye gushyira mu bikorwa ibyo bakuye mu mashuri bizabafasha bo ubwabo biyungura ubumenyi ndetse ngo ni n'umwanya wo gutanga umusanzu ku gihugu n'abaturarwanda muri rusange. Impinduka twebwe nk'abaganga dushaka kuzana mu sekiteri y'ubuzima navuga yuko imbaraga z'ababiri ziruta imbaraga z'umuntu umwe hari abaganga dusanganywe muri mu bitaro bitandukanye mu Rwanda ariko navuga yuko umubare w'abaganga wari mutoya uyu mwanya rero navuga yuko tugiye kujyana imbaraga za gisore n'ibiko nabyita zigiretseho ubumenyi bwa gihanga tugize igihe kinini twitoza mu ishuri ndetse n'indangagaciro za kinyarwanda zigiye kudufasha kugira ngo tubashe kuba abaganga bakwiriye cyangwa se babereye abanyarwanda abaganga bo ku rwego rw'abadokteri boherejwe mu mavuriro atandukanye yo mu gihugu bagera kuri 74 bakaba baje basanga abandi boherejwe umwaka ushize barenga 90 The B Console iradukunda Royal TV tujye mu karere ka Ngoma havugwa amakimbirane yashingiye ku mitungo itimukanwa akomeje kwiyongera mu murenge wa Rukumberi hano mu karere ka Ngoma ubwo Radio TV na Royal FM byasuraga abatuye muri aka gace babwiye ko akenshi aya makimbirane aturuka ku kubari amanyanga yagiye akorwa mu gihe cyo kubarura amasambu bityo ngo bikaba birimo kugira ingaruka mu miryango itandukanye uringi imana patience arakomeza Mu masaha y'igicamunsi ubwo Royal TV na Royal FM byasuraga abaturage batuye mu kagari ka Rubona mu murenge wa Rukumberi ho mu karere ka Ngoma twasanze abaturage benshi bari biteguye kuza kumva imyanzuro y'urubanza rwaciwe n'inteko y'abunzi uru rubanza rushingiye ku makimbirane y'ubutaka hagati y'umusaza Rurinda Boniface n'uwo yita ko ari umwuzukuru we Rugenera Jean Pierre n'ubwo Rugenera we abihakana baje guhuzwa n'isambu tuburana isambu kandi bitari ko byagagombye kugeza ubu rero ntabwo nakimashingiraho ngiye mu itaka risokokuru Umusaza Rurinda yemeza ko Rugenera ari umuhungu w'umukobwa wabo bityo ngo akaba adashobora kuzungura umutungo wa sekuru. Uriya urabona ni umuzukuru. Abyarwa n'umukobwa wa mukuru wanjye. Mukuru wanjye yarapfuye. Ubwo rero kuba avuga ngo
akavuga ko tanyeme abagabo bara mfata abagabo banze nuko ibuka mu gihe hari hategerejwe isomwa ry'imyanzuro y'urukiko umunyamakuru wa Royal TV na Royal FM yafashe umwanya ajya gutembera muri iyo sambu yatumye aba bombi bitabaza inkiko ari nako rugendera asobanura uburyo agomba kurenganurwa imyaka ibiri ariko ubundi nk'uko ubibona nahinyuzamo imyaka isanzwe iruhandemo ibigori urabonamo imyumbati ahenze haremo n'ibishyimbo ariko nyine kubera ikibazo cy'impungenge zo kuba nagira ibyangombwa ntabwo nkoreramo nk'uko byagakwiye iyi sambu yashyize mu nkiko umusaza ndetse n'umwuzukuru we ni isambu ikaba hafi hegitari zigera muri enye ni isambu iherereye mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukumberi imyanzuro y'inteko y'abunzi yajemeza ko rugendera Jean Pierre umwuzukuru wa nyirisambu ari butsinze urubanza ibi byaje bisa n'ibyo twabwiwe n'umunyamategeko Aloyse Hakizimana ku mabwiriza arebana n'izungura ry'imitungo niba abandi bakomoka kuri uwo mwuzukuru wapfuye uwo mwuzukuru afite uburenganzira bwo kuzungura amakimbirane mu miryango ashingiye ku butaka ni kimwe mu bibazo byugarije imiryango hirya no hino mu gihugu aho usanga bamwe bashobora no kuvutswa ubuzima mu gihe habayeho amakimbirane nk'aya Nitwiringimana Patience iyi ni Royal TV. Patience urakoze cyane reka tuve ingoma noneho tugaruke kubirebana n'ikigero kivuga kuri Dubai. Nyuma yo kubagezaho byinshi ku butayu bw'i Dubai ku mugabane wa Asia ni muri Leta Zunze Ubumwe za Barabu mu gice cya kabiri uyu munsi mugenzi wacu Eric Kwizera aratugezaho amwe mu mateka y'umujyi wa Dubai nyirizina anagaruke kuri zimwe mu nyubako zihambaye zubatse muri uyu mujyi. Dubai ni umwe mu mijyi ya Leta Zunze Ubumwe z'ibihugu by'Abarabu. Uyu mujyi urushijeho kumenyekana mu rwego rw'isi. Abaturage bawutuye bitwa Abadubayote. Uyu mujyi watangiye kubakwa mu kinyejana cya 18 hari mu rwego rwo kurushaho ndetse no gushaka uburyo bakwagura Leta Zunze Ubumwe bw'ibihugu by'Abarabu. Abakurikirana iby'amateka ku isi bavuga ko uyu mujyi wa Dubai waba waragize uruhare rukomeye mu gushyiraho icyitwaga Etat de la Treve cyangwa Trash States iki twagereranya n'ubukoloni by'umwihariko bwakozwe n'Abongereza babarizwaga mu majyepfo y'uburengerazuba bw'ikigobe cya Persi ahabarizwaga Dubai iyi Trash States bakavuga ko yatangiye gukorwa ahagana mu mwaka w'1820 kugeza kwa kabiri Ukuboza 1971 aho imijyi itandatu yatangiye kwigenga cyangwa kugira ubwigenge iyo ni Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Am Al-Kawai na Fujairah aribwo rero hatangiye icyitwa Leta Yunze Ubumwe y'ibihugu by'Abarabu nyuma bakavuga ko umujyi waje kuba wa karindwi witwa Ras Al-Khaimah waje kujya muri leta kuwa 10 Gashyantare mu mwaka w'1972 ku buso bungana na kilometero kare 3885 ibikabugira umujyi wa kabiri wa Emira nyuma ya Abu Dhabi uyu mu kigobe cya Persi ukaba hagati ya Sharjah mu majyaruguru ndetse no mu burengerazuba ukasanga Abu Dhabi ndetse no mu majyepfo yawo gusa ubutaka bunini bw'uyu mujyi bukaba ari ubutayu bwa Rab Al-Khali n'agace gato kadakora ku nyanja bitahata kakaba mu misozi iri ku nkengero y'igihugu cya Oman ariko kandi kugeza ubu uyu mujyi ufatwa nk'umujyi wa mbere utuwe n'abantu benshi muri Leta Yunze Ubumwe y'ibihugu by'Abarabu aho kugeza ubu ufite abaturage bangana na 2,206,000 gihe umujyi wa kabiri ari Abu Dhabi ugwa mu ntege n'abaturage bangana na 1,500,000 gusa ku cyegeranyo cyakozwe mu mwaka wa 2005 kugeza kuri ubu ngubu uyu mujyi wa Dubai uzwi cyane ku bucuruzi buhambaye cyane ku isi aho bacuruza bakanaranguza byinshi mu bikoresho nkenerwa bya buri munsi yewe aha niho ushobora no gusanga aho bacururiza imodoka nyinshi zo mu bwoko butandukanye gusa ibi by'ubucuruzi tuzabigarukaho muri episode yacu itaha uyu munsi tugaruke cyane ku nyubako z'uyu mujyi wa Dubai dore ko kubera ubwiza n'ubuhanga buhambaye ushobora gusangana amwe mu mazu cyangwa imihanda n'ibindi bitandukanye ari bimwe mu byongerera amadevize uyu mujyi ibi bikawufasha mu iterambere ryawo urugero nk'iki ni ikirwa cyitwa Palm iki kirwa kikaba kiri mu byakozwe kugira ngo kibashe kuba kimwe mu bikurura abantu kubera ubwiza iki kirwa cyakozwe n'abantu
iyo cyitegerereje giteye nk'ishami ry'igiti, hakaba amacumbi ndetse n'ibigo by'imyidagaduro bitandukanye, hanyuma kandi hakaba ahareshya na kilometero kare 520 haba umucanga hafi y'amazi ku nkombe zaho, aho abantu bashobora kwicara bakaryoherwa. Iki kirwa kikaba cyarubatswe muri Kamena umwaka wa 2001. Uyu mujyi wa Dubai nanone kugeza ubu ufite inyubako nziza kandi zishamaje. Kubera iyi nyubako ihambaye, aha niho unasanga inzu bita Burj Khalifa, iyi nzu isumba izindi ku isi. Iyi nzu ibikorwa byo kuyubaka byatangiye kwa 21 Nzeri umwaka wa 2004, bayisoza kuwa 4 Mata umwaka wa 2010. Iyi nzu kuyubaka byatwaye hafi imyaka 6. Iyi nzu kandi ya Burj Khalifa ifatwa nk'iya mbere ku isi kugeza ubu. Yatwaye akayabo ka $1,500,000 z'amadolari kugeza yubatswe. Iyi nzu kandi ikaba ifite agasongero kayo gafatwa nka antenne ireshya na metero 829 na santimetero 8, mu gihe bivugwa ko igisenge kigize iyi nzu kireshya na metero 828, mu gihe inyubako ya nyuma cyangwa etaje ya nyuma ireshya na metero 584 na santimetero 5, ikaba kugeza ubu ifite etaje 163, mu gihe inyubako ifite gusa inzu imwe hasi y'ubutaka. Ikaba ifite ibyumba 900 byo kuraramo cyangwa guturamo, ikagira ibindi byumba bingana na 304 bya hotel. Yubatse ku buso bungana na metero kare 309,473, ikagira ascenseur 58. Inzu kugeza ubu ikaba ikomeje gufatwa nk'iya mbere ku isi. Iherereye i Dubai mu gace kitiriwe Downtown Burj Khalifa, ahantu usanga isuku idasanzwe. Iyo kandi uri muri uyu mujyi wa Downtown Burj Khalifa n'ubundi hafi y'inyubako uhasanga amazi abyina, aho bise Dubai Fountain, akaba ari ahantu hanini hashizwe ubunyaburanga bwinshi butandukanye. Ukasanga abantu benshi baba bategereje ko aya mazi abyina ngo birebere, ibi bigafata umwanya. Gusa ntacyo bibatwara kuko akenshi baba bagira ngo bashire amatsiko baba bafite kuri aya mazi abyina. Naho hakaba Jumeirah mu kirwa kibarizwamo hotel ya 3 mu burebure, ikaba imwe muri hotel zihenze nanone ku isi, iyo bita Burj Al Arab. Iyo hotel nayo Burj Al Arab abageze Dubai bishimira kuyigeraho ngo bace agahigo ko bayigezeho. Dubai ni nini kandi ifite ubwiza nyaburanga bwinshi, gusa hamwe na Royal TV izarushaho kuyibatembereza. Iyi ni Royal TV, naho nge ni Kwizera Elifati. Kwizera Elifati, urakoze cyane kuri icyo cyegeranyo kivuga kuri Dubai. Tu babwire ko n'ubundi muzakomeza kujya mukurikira n'ibindi byegeranyo birebana n'umujyi wa Dubai cyangwa se na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, kuko mugenzi wacu Eli Kwizera yavuyeyo byinshi yarabyiboneye. Reka mu kanya tuze tureba amakuru avugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda, ariko nime yo gutumikira abadutumye, ntimujye kure. Hamagare komeza chatinge unohereza za SMS ku murongo wa MTN. Uko bikora ni nakongera amanota yawe, ni nakomerwe yawe yo guhembwa yiyongera. Kanda akanyenyeri 1 3 1 urwego umenye amanota yawe. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. MTN, everywhere you go. Aho
yours has been a journey. A journey of determination. A journey of fulfillment. A journey of pride. A journey of scaling the heights of education. Download your 24 pages pullout of MKU at 20 on www.mku.ac.ke and let us take you through our 20 years of continuous improvement with excellent results. Maze kubabwira reka amakuru yo hanze y'u Rwanda tuhere muri Somalia aho ku munsi w'ejo umwiyahuzi yiturikirijeho igisasu mu modoka yarimo yari hafi y'ingoro y'umukuru w'igihugu abantu bagera ku 10 bagahita bahasiga ubuzima umutwe wa Al-Shabaab ni wo wigambye ko uri inyuma ya kiriya gitero iyi ngoro yari irimo umukuru w'igihugu ndetse bivugwa ko ari inzu ubusanzwe ikunda guteraniramo n'abandi bayobozi bakuru b'igihugu cya Somalia. Somalia yabaye indiri y'abarwanyi ba Al-Shabaab bahora bigamba ibitero bitandukanye kandi bavuga ko n'ubundi bazakomeza kujya babigaba. Al-Shabaab ishaka ko igihugu cya Somalia cyagendera ku matwara akarishye y'idini ya Islam ariyo bita Sharia. Naho mu Faransa perezida w'iki gihugu bwana François Hollande ku munsi w'ejo yanenze icyemezo cya Turukiya cyo kohereza ingabo ku butaka bwa Syria hari mu nama bwana Hollande yagiranye n'abambasaderi batandukanye bakiriya gihugu aho bari hose bavuganye ku bibazo bitandukanye by'umwihariko ibirebana n'umutekano ikindi uretse intambara ya Syria bagarutseho banagarutse ku birebana niyo kurwanya ibikorwa by'iterabwoba cyane ko u Faransa muri iminsi burimo kugaragara nk'ubwibasiwe n'iterabwoba mu bihe bitandukanye nino kuri inkuru dusoreje amakuru twaye twabateguriye muri iki gitondo gusa kuba twatutatangiranye ngizi ngingo z'ingenzi twibanzeho twabwiye ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku munsi w'ejo yagiranye ibiganiro byo ku rwego rwo hejuru na mugenzi wa Benin bwana Patrice Talon uri mu ruzinduko mu Rwanda n'uruzinduko yatangiye ku wa mbere ruraza gusozwa kuri uyu wa gatatu umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi urasaba abategetsi b'ibihugu biri mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba n'u Rwanda rurimo gushyira umukono ku masezerano y'ubuhahirane n'ubucuruzi hagati y'umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi na Afrika y'Iburasirazuba muri aya makuru twagiye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata aho ku munsi w'ejo byari byishimo birenze mu muryango wa Nahimana Abubakar wari umaze imyaka igera kuri 22 atabonana n'ababyeyi be nyuma yo guhungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi bongeye guhuzwa n'umuryango Seiser. Muri aya makuru kandi twanagarutse ku mpano y'umwe mu batwara abagenzi kuri moto hano mu mujyi wa Kigali yitwa David habababaje imana utwara moto mu buryo budasanzwe kandi butangaza benshi makuru havugwa hanze mpaka y'u Rwanda tubabwiye ko ku munsi w'ejo imogadishu muri Somalia umwiyahuzi yiturikirijeho igisasu mu modoka yari hafi y'ingoro y'umukuru w'igihugu kigahitana abantu bagera ku 10 izina rero ry'itsinda ry'abanyamakuru babagizwe mu gutara no gutunganya amakuru turabashimira ko mudahwema kubana natwe ndabararikira gukomeza kunogerwa na gahunda za Royal TV indi gahunda y'amakuru ni saa sita z'amanywa n'ubundi muraza kuba muri kumwe nanjye Innocent Muvunyi hagati aho ibiganiro bitandukanye bya Royal TV birakomeza mukanya harimo n'ikiganiro The Sun Up ngendi Innocent Muvunyi mugubwe neza.